ku buryo atagomba kuducika. Azajye kubikuza tumuri inyuma, tumurebesha ijisho, agaruke tumurebesha irindi. Noneho nitumara kumenya ko yafite muri cash aho ngaho, noneho niho tugiye kumwerekera ko turi abana. Ariya mafaranga ntabwo agomba kuyarya, aho akwiye kuri yicinge namwica nkamukura mu buzima, ariko amafaranga agomba kuyasigarana ariya. Oya, nta mwana wo mu gatenga ujya wica. Wo mu gasyata se twe turica? Ubwenge tuba dufite nubwo kukureba gusa ugatujya twihera. Buriya rero hari ikintu nakubeshye, buriya ntabwo ndi mu gatenga, ushobora kuba waranyibeshyeho. Turi kuri case y'amafaranga, utangiye kunzanaho za Wowe gatenga. ndashaka kukwereka uburemere, Mani, ntushaka ndashaka kukwereka uburemere bw'ukuntu umeze, ubukana bwanjye. Basi reka uzabinyereka amafaranga yaje. Naribi, ngaho dupanze iki? Dupanze ko ku munsi wo kubikuza, ariko mbere yaho tugomba kujya kumureba turi kumwe, tukabanza tukumva n'impumeko nyine y'ukuntu ari kuyatekerezaho. Tumugereho se cyangwa? None hasi, oya, ubu ngubu ntegereje hano watwaye igitoki ejo. Igitoki wavuga? Umuginga yatwaye igitoki, atwara n'ibiro 2 by'ibishyimbo, ariko ahora anyura hano. Uyu munsi ndamutegereza paka ahanyuze. Ubu wandi ikigoryi. Ese urakeka ari iki kindi kintu uhagaritse hano? Utegereje Saidi Pushayi none ngukumbeshya igitoki, ariko wajya umbabarira. Aha. Ngaguma hano noneho tumutegereza. Ubu mbagumye bwakwirira aho ngaho uri kwijijisha. Iki gitoki yatwaye agomba kukigarura agihekenye, cyangwa se ansubize amafaranga mu kimwe, uko bimeze. Ko nta bitoki ucuruza kuri botike, igitoki gikwiye? Nayo iranguye ejo bundi. Aha. Nkuba. Wagwan, big man. Salamu man. Meze neza. Mbese ibyo ubitekereje gute? Ibyana byarabuze muri iyi minsi. Hari icyo wangurisha se? Oh. None umva mwese turi man. Beretse ukuntu iki baby man cyatanje sha. Gifite n'inyo zikiririye. Ndaje nyine bya bindi by'abajama natwe. Ndeba kwa ku mwana nimero numva biranditse, ariko cyari icyana cyatanje, narakirebye mpita nta karamu. Bijya bikose bro, abaniga twese bitubaho, ntunyemereho. Please. What? None se wategereje kwambara imyenda yanjye gute? Imyenda ni iyanjye bro, kereka niba dufite imyenda isa. Oh. Ariko reba ubaye uri nk'ikirara. Umva kandi n'isi ibyo birabizanye gute? Ni nko gutyo uri kuvuga nyine, waza ubaye uri nk'ikirara. Cyane turetse burage urimo. Wirute? Neza. Wowe se? Ah, nanjye ni bo. Mu gitondo dusubire ku mazi se cyangwa? Oya. Si ko wari wahinze ushaka kujyayo, byagenze gute? Nabonye bariya abantu benshi bari kukureba. Mu mazi wenyine cyangwa uri kuvuga bari kwinywera? Bicaye hirya, uko nagendaga nkabona bari kundeba. Oh. Okay. Ariko twagiye hakiri kare, amasaha y'uko baza ataragera. Nta muntu ujya muri pisine mu gitondo cya kare. It's okay. Nta Ntacyo n'ubundi rwose. amatsiko yari mfite nayo kogeramo yarashize. Okay. None se. Ubwo ejo tugiye gushoppinga, njya gushoppinga imyenda. Nshoppinga imyenda? Yeah. Kuziyangaye? Simbizi nyine, biterwa nka miliyoni 1 cyangwa miliyoni 2, and then Eh? What? Reka reka, ngewe gutya biranyuze. Ahubwo ayo mafaranga wazayanyihereza nkajya kuyaguramo ikibanza mu cyaro. Wait, amafaranga yagushoppingiyemo nkayaguhereza ukajya kuyaguramo ikibanza? Mu kibanza, uzi nyuma y'umwaka ko kiba cyungutse nka miliyoni yindi cyangwa miliyoni nka zingahe? Imyenda se yunguka iki ntagiye no kuyicuruza? Oya, ngiye gutya, ameze gutya mu rugo, nta mbese undi ko mba ndi hano, nta kibazo. Nzajya nguma gutya ngushyi nambare nk'ishati yawe ni gutya, cyangwa n'akakanzu kanjye, cyangwa se n'ubundi se ntabwo icyumweru ari cyinshi. Miliyoni, ubwo ufata miliyoni ukajya kugura imyenda, umugabo we? Iyo ni iyawe nayo, kandi nuko ari uramara iminsi mike cyane. Bivuze ngo urayarenza. Biterwa n'aho nahaye nyine. Ubwo zuri kugura ibiki? Umwenda, imyenda, ukagenda ugatanga miliyoni umunsi umwe, cyangwa uri kubara yo iyi myenda yose ufite mu buzima bwawe ukayibarira agaciro ka miliyoni wenda? Ariko reka mubaze, amafaranga menshi watunze ni angahe? Yanjye? Uri kumva yarenga, abaye menshi wenda nka 80 cyangwa 100. Angahe? Nise iziriya nkweto naziranguje angahe? Ayarenga 120. 120,000? Aha. By'idolari cyangwa? By'amanyarwanda rero, ninisha umuzungu mvuyo. Niyo mafaranga watunze? Yewe. Urambeshya. Ongeraho ngo nagurishije ihene noroye kuva mu cyaro. Urambeshya, none se? Eh. Ariko ariya wampaye ntabwo uri kubara amahene se y'igishoro? Eh, uvuga ngo ugomba kujya kuranguramo none? Yego, nakuye ubwo kura, fata ayo wampaye ukuremo ayo nari nararanguje. Nguwe neza. Kobera, ntabwo nsaza. Ubwenge bwawe buruzuye cyangwa bushunnye? Hitamo aka gapantaro kaba keza, kandi ntawe kapfa kwandura mu gihe umuntu yakajanye mu mirimo izo arizo zose zaba ziri gutuma yandura. Cyangwa wa muginga, ahubwo urimo uradutekaho imitwe, urimo uradusikaho, urimo Imitwe urashaka z'iki? kureba abantu mu mutwe. Eh, None se ubu wansobanurira gute? Habaye iki? Nyine wansobanurira gute ukuntu umuntu aza kuzunguza imyenda afite sheke ya miliyoni 70? Nzi ibyo ngibyo hari aho bihuriye? Bidahura se gute? Ubu se iyi ngiyi nangahe? Nzi.